Yesu yubahwe ibihe byose, Imana ihabwe icyubahiro. Shalom ahantu uri, shalom mu bugingo bwawe, shalom mu mutima wawe, shalom shalom, ndagushuhuje, igihugu cyose uherereyemo, shalom. Karibu dusenge, zinduka usenge, byuka usenge. Njye wumva kuri mikoro ndi Mama Ebenezer. Reka dusome Zaburi 105 kuva ku murongo wa 7 kugera ku wa 11. Haravuga ngo: "Uwiteka niwe Mana yacu, amateka ye ari mu isi yose. Yibuka isezerano rye iminsi yose, ijambo yategetse aryibuka ibihe ibihumbi. Niryo sezerano yasezeranye na Aburahamu, indahiro yarahiye Isaka, akayikomereza Yakobo kuba itegeko, ayikomereza Isiraheli kuba isezerano ridashira, ati: 'Ni wowe nzaha igihugu cya Kanani kuba umwandu ukugenewe.'" Amen, amen. Banyamasezerano, ndagira ngo mbibutse ko Imana yacu ni Imana isezeranye ugasohoza. Ku murongo wa 8 bavuze ngo: "Yibuka isezerano rye iminsi yose, ijambo yategetse aryibuka ibihe ibihumbi." Munyamasezerano, wowe ufite ibyo wasezeranijwe, wowe ufite icyo Imana yakubwiye mu buryo bumwe n'ubundi, bitewe n'aho mwavuganiye, haba mu ijambo, haba mu nzozi, haba mu mayerekwa, aho marayika yagusanze, aho nyir'ibihe yagusanze, umwami ubwe hari igihe yihagurukira, aho Yesu yagusanze mukavugana, akagira amasezerano uzi neza wifitiye mwavuganye, ndagira ngo nkubwire ngo ni Imana yibuka amasezerano, ngo: "Uwiteka niwe Imana yacu, amateka ye ari mu isi yose." Hareruya! Yibuka isezerano. Tega amatwi: yibuka isezerano, yibuka ibyo yakubwiye, yibuka ibyo yagusezeranije, yibuka ibyo mwavuganye, yibuka, yibuka, yibuka buri kintu cyose yakubwiye. Ni Imana idahemuka. Niryo sezerano ku 9 yasezeranye na Burahamu, shyiramo amazina ryawe. Niryo sezerano yasezeranye na Mama Ebenezer. Iyi ndahiro yarahiye Isaka, iyi ndahiro yarahiye, Uwiteka ntiyayibagirwa, ntiyayisetsa. Haleluya! Ngo kereka abava mu masezerano nta mpamvu. Haleluya! Ukaba ukiri mu masezerano, menya ngo Uwiteka ntiyibagirwa. Wirizwa n'uko bitinze, wirizwa n'uko bikererewe. Hoya, ntago yikererwa, ntago yo itinda, ahubwo we arakurindiriye, arategereje. Reka kwiheba, reka kwijujutira ibyo yakubwiye, reka kwitwara uko utari. Siba ayo magambo, ibyo bitekerezo bipfuye, ahubwo vanamo amagambo y'inturumbutsi wiyaturaho nabo. Ahubwo uri guhusha icyo Imana yavuze, aho kugira ngo ugiporogaramu, ucyandike mu mwuka wawe, gisohozwe. Ngayikomereza Isirayeli kuba isezerano ridashira. Hareruya! Ati: "Ni wowe nzaha igihugu." Hari igihugu Yesu yaguteguriye, hari igihugu yagusezeranije. Aha ahari uri kubarizwa ahatariwe, ariko menya ngo yibuka ko ukeneye kugera i Kanani. Arabizi ko yabikubwiye. Buri wese agira i Kanani he, buri wese agira igihugu cye. Hareruya! Ngo kuba umwanda ukugenewe. Arabizi ko yabikugeneye, arabizi ko ari ibyawe, arabizi, yabishyize muri gahunda zo kubiguha, yabishyize muri projet, muri projet Yesu afite, muri projet ijuru rifite, riri harimo n'ayo byo by'amasezerano yawe kuyagusohozaho. Kandi Bibiliya avuga ngo Imana yacu si Imana y'abapfuye, ni Imana y'abazima. Haleluya! Y'abazima. Urababazwa n'iki ko ukiri muzima? Urarizwa n'iki ko ukiri muzima, ko ari Imana ishobora byose? Menya ngo garukana kwizera kwawe, wongera wizere Imana, subiramo amasezerano yawe, wongera uyafate, fata umwanya uyasengere. Abibutse Uwiteka, Bibiliya iravuga ngo: "Abibutse Uwiteka ntimugatuze." Ibutse Imana aho kugira ngo wihebe, aho kugira ngo uvuge nabi abatuye amagambo atariyo bitewe n'amasezerano. Musabe Imana imbabazi, mwihane ku bw'amasezerano, hanyuma mubwire Imana ngo: "Mana, turagarutse, turi hano, ya masezerano ngaya, turaje tukwibutse." Kwibutsa Imana bibaho, kongera kubiganira n'Imana, ukabibwira mu rukundo, mu bugwaneza, ukicara utitotomba, utarira, kuko ari igihe usanga umuntu ari kurizwa n'ubusa kandi Imana ibirimo. Imana ibirimo. Iramutse izanye agasede ikakwereka ukuntu iri kureba uko yabigenza, iri kugenda ishaka abantu babigusohoza, kuko twebwe tuba mu isi y'ibifatika. Imana ni umwuka, n'abayisenga usenge mu kuri no mu mwuka. Mu isi y'umwuka yarabirangije, irimo irareba uko bizakugeraho mu isi y'ibifatika. Haleluya! Turagushimiye Gitare, turagushimiye Mana y'amasezerano. Uyu masezerano yawe kandi ndakuka, ntabwo uri Imana ivuga amasigara cyicaro. Uyu munsi turasenze Yesu, tugushima wowe Mana iduha amasezerano, wowe Mana itugabira, wowe Mana itugirira ubuntu. Haleluya! We Mana igira neza, ndasenze Mwami, nyemerera uganze Data wa twese. Amasezerano waduhaye turayogeje mu maraso ya Yesu, turayinitse mu maraso ya Yesu. Dukuyeho ibyo twavuze bibi, kuko ubutayu buturiye cyangwa se imisozi ibaye miremire bigatuma twibagirwa ibyo wadusezeranije, n'abibagiwe ibyo wababwiye, ibyo wabasezeranije. Ongera Yesu bagarukane kwizera, bagarukane ibyiringiro. Abari bari guca mu butayu be kwibagirwa isezerano ko ari i Kanani, be kurekera aho, bamenye ngo isezerano ni i Kanani. Haleluya! Umunsi umwe warebye Abisiraheli ukuntu badindiye ahantu, ni ukuri urababwira ngo nibacyamike. Hari igihe tugeze mu gihe cyo gucyamika, hari igihe cyo gucyamika Mwami. Iki gihe tukinjiremo, iki gihe tukigeremo, iki gihe gikore. Haleluya! Twe kwizengurukaho kandi dufite amasezerano. Turasenze Yesu, ibyari byicaye mu masezerano yacu bitari byo biyavemo, bari bitambitse mu masezerano yacu bayavemo, aho Satani n'ingabo ze zari zarafatiye mu kirere cyacu bivemo, nka kwa kundi kwa Daniel byagenze, hagurutse marayika Mikayire, maze tugere mu byasezeranijwe. Turashaka kugera i Kanani Mwami, turashaka kugera i Kanani hacu, turashaka kuba muri Kanani yacu, turashaka kugezwa muri Kanani yacu. Mwuka Wera w'Imana, utwihutishe abahari badindiye, utwihutishe abahari bananiwe, suka imbaraga. Haleluya! Soza aya masezerano. Kandi Yesu, muri aya masezerano, aho ayari ari kure uyigize hafi, aho aya masezerano yari ari uhasimbuza andi masezerano mashya mu izina rya Yesu. Turagushimiye, uturemere. Haleluya! Uturemere, uturemere. Haleluya! Uturemere inzira nshya. Hari inzira abadayimoni batazi, hari inzira abantu batazi, hari inzira ibihe bitazi, wowe wahaguruka ugakoreramo, maze tukagera mu byasezeranijwe, maze tugahagarara mu byasezeranijwe mu izina rya Yesu. Byaturwanije, aho twananiriwe utugirira imbabazi, aho twacitse intege utugirira imbabazi. Maraso Yesu atwoze buri cyandiko cyose, buri cyasha cyose cyaturegaga imbere yawe kubw'amasezerano. Uwiteka uduhire, Uwiteka utugirire neza, gumye udusohoreze amasezerano. Twakire gusohorezwa amasezerano, twakire kwinjizwa mu masezerano yacu, twakire kuba mu masezerano yacu, twakire amahoro mu masezerano yacu, twatuye kuyabamo tunezerewe, twakire kurambira mu masezerano yacu mu izina rya Yesu, kuyaramiramo, tukayanezererwamo, tukayishimiramo. Mwami urakoze Yesu, Gitare cy'abahanga. Buri muntu wese wasezeranye nawe wumva iyi audio umusohoreze. Gitare cy'amahanga, ushimwe, urakoze Kirisito. Kandi wumve gusenga no kwihana kw'abantu kubw'amasezerano, ahubwo bongere bakomere, bakomeze urugendo, turindire ibyasezeranijwe. Bibiliya iravuga ngo hahirwa abagutegereza. Turagutegereje Mwami kubw'aya masezerano, turagutegereje ku manywa kubw'aya masezerano, turagutegereje nijoro kubw'aya masezerano, turagutegereje igicuku kinishye kubw'aya masezerano, turagutegereje ku kagoroba, buri saha y'umunsi, buri gihe cy'umunsi. Mwami turagutegereje, kuko dutumbiriye we Kirisito wazutse. Mu byo wavuze ngo birarangiye ku musaraba, byose n'ibyacu birimo, n'iby'aya masezerano birimo. Haleluya! Wabiduhereye ku musaraba, warakoze Yesu, turagushimiye. Ubu Yesu niwubahwe hafi na kure, none n'iteka ryose. Haleluya, haleluya! Urakoze Mwami, singizwa. Urakoze kugutwikwa kubw'amasezerano, urakoze kutugarukana mu masezerano, urakoze kudukingurira mu masezerano, urakoze kutwinjiza no kutubesha mu masezerano yacu, none n'iteka ryose. Amen, amen.